tujye kwakira undi munyarwenya bamusambira abantu mu majyepfo mukoma amashyi twumve hari umuntu utuye mu ntara zose bivuze ngo urakodesha wowe ajya ahantu hose reka twakire Isakari ladies and gentlemen amashyi menshi cyane twakire Isakari mu by'ukuri uyu muntu murabona ari njye ntabwo uyu muntu ari njye reba agacongo wajyana iberingamu reba n'umuntu urimo hariya wapi kabisa ntabwo bihura hari igihe umuntu atanga amakuru adakenewe muri yavugaga ko nduwe musambira yarahanyubakiye nanze umagira nanjye ejo bundi umuntu yampaye amakuru nakeneye pe nari ndi kumwe n'umukobwa aritsamura ahita ambwira ngo ubu ngo twitsamuye ngo turi mu kibada ngo turava cyane ndavuga aya makuru urayama ngo nyamaze iki icya mbere sinjya mu kibada no mu rugo ndi ikinege ahubwo we wanitashije mu rugo ndi ikinege ndi umwana wa gatatu mu bana batandatu nkunda kuganira na mama cyane naratashye ndavuga reka mbaza abakuru wabona aya makuru hari ikintu yamara ndamubwira ngo uyu munsi nari ndi kumwe n'umukobwa arambwira ngo iyo bitsamuye bari mu kibada barava cyane ngo ngo ntabwo uzi iyo bakoroye noneho nawe tayari akomeza kumpa amakuru nakeneye amashyi menshi cyane kuri leta y'u rwanda leta y'u rwanda niyo leta ishyira imbaraga mu bintu bigacika right now covid yarashize ziriya mbaraga bashyize muri covid iyo bazishyira kuri sida nayo yari gushira imbaraga bashyize ku gapfukamunwa iyo bazishyira ku gakingirizo sida yari gushira pe urabona muri korona wagenda gutambaye agapfukamunwa bagakubwira ngo uricara hariya cyangwa usubire mu rugo kwambara agapfukamunwa bafata abajene bagufatira mu nzira utambaye agakingirizo bagusubiza mu rugo kwambara agakingirizo bagufata udasiramuye noneho bagukebere ku muhanda bagushyire muri lockdown ubanzukire neza amashyi menshi cyane kuri Franco Anko welcome back kabisa Franco ari mu bantu bakubwira ko bari gufata ranchi ukamenya ahantu ari Franco uyu muhamagaye mu masaha sita umuporopoza Mariotti Serena Radisson arya ni kenka yori cyane hotel ntabwo maze igihe i Kigali ariko hamagara Kamaro Kamaro ubanza gutungurwa mbere na mbere no kuba yariye saa sita uhita umubaza ngo Kamaro uyu munsi ko wariye saa sita bigenze bi ngo hapi wana ngo si saa cyenda se ngo nakagonge nikubu nijoro ndahejeje ngo none se waririye mu kajagari nk'ibisanzwe ngo hapi ndi mu marangi nyine abajene twe turimenya mani ariko amarangi ajya dutabara rimwe na rimwe mfite sheri nsange na mushuti wanjye njye ntabwo nabona umwanya wo gutereta umukobwa ndi umwe mba nihugiye uwo musheri nsange na mushuti wanjye twazanye muri shori imwe no naha mu gasyata niho ncumbitse muri iyi minsi mbona turi buce hano hari Serena imbere hari Mariotti mbona umushahara urahashirana naguze nahise n'inzira inyura ncucumuke mfiye njya mu marange tugeze neza kuri ka kayira mu marange nanjya kumuganiriza ibintu bijyanye no kurya ndabaza ese sheri ntabwo waba ushonje ngo yongo bebi ngo none ngo ukubise ahababaza ndamubwana ariko hano hantu simarirange kuko ndi umusitari miliyoni viyuze ndazifite tujye hano turebe ukuntu turya no hariya mu marange ntabwo bagira menu ubu kigerayo
mu nzira baragutangira bakakubwira ngo bro ngo umuceri nguhera ku cyatanu ngo hari w'ipirawu ngo ifiriti ngo n'agasombe niba ugakunda. Icyo gihe njye nayo bampaye nabaye nyinjirayo muri resitora zimwe muzakorera numva igiseriveri bita karimu kirambwe ngo isaka turaguha icyatanu nk'ibisanzwe se. Cyanesheje umutwe none ndamubwiye ati bro umuntu wa performance ibiryo by'icyatanu ngo ubwo ni bibiri iyo bakubwiye ngo bahera ku cyatanu rya bagarukiriza nko muri nk'icyenda ni muri bibiri atanu biba birangiye. Muri iyi minsi ndi kureba ibintu bitandeba cyane. Ejo bundi coach Gaere yaronshinze Kigali Universe avuga ko kujya kureberayo umupira ari ibihumbi bibiri ndavano yarahiye. Nabyutse nzenguruka mu gasyata ndeba inzu yashyiramo ibyo bintu kandi bigakora. Ibyo nari ejo bundi Rwanda yegura indege mburamahoro. Ndavuga izi ndege zitegwa na bande koko. Barimo baraturunda w'indege nta muntu w'imusambira urajya mu ndege uretse ingabo z'igihugu. Izi ndege bari kuturunda bibeze bite. Ikintu cyambabaje kikanesha n'umutwe cyane. Muvandimwe Kibonka byara umwana wa gatatu. Nataye umutwe azifa ari njye uzamwishyurira amashuri cyangwa iki. Byanesheje umutwe ariko iyo njye sireze abantu bareba ibintu bitabareba. Naye natunze iPhone kera ari sheri wa kamite nisegura sinayigurira. Ni umukobwa nari uba USA nari naterese arakanyoherereza karindwi. Nkajya mubwani ko nshaka 14 ngo nzakoherereza indi karindwi bizahita biba 14. No. No, ase uri muranyirukana ngo ino dukorane ngo nigendere ubu ruvu yanga ko bavuga ngo abantu bagendana barasa zasa nka Kristera ntago zibazo biba biri mu Rwanda. Iyo iPhone narayiguze nza kugira ibyago nsangamo Siri nayireba ibintu bitayireba sindi mwiza bihagije ariko Siri yangiriye karashi ndabibona. Navugana n'umukobwa ikampfuhira wana nkabona yafushye. Noneho rimwe nari mfite igikobwa na leta cyitwa Betty cyiza sha kibyubushye. Rimwe mvuye gukara birambaza ngo ase ngo Betty ubu ubona muzabana. Ndamubwira ati cyane ubona muzamarana imyaka ingahe umuhungu ushyushye mu rukundo noneho abashyanuka mu rukundo byatanye. Nahise nyibwira ngo sha ngo ubuzima bwanjye bwose tuzayibumarana ngo urabyizeye ngo cyangwa uzi ko wambaye na kureba ngo uzahita umuhitana. Mujya mubona ukuntu abantu baba babi bakabimenya. Hari umuntu uba mubi ku rwego mpuzamahanga baze ko gasuku kera ubundi ntabwo twazaga muri top 10 y'ibihugu bifite abahungu beza muri East Africa. Gasuku yabonye visa duhita tuza ku mwanya wa 9. Ejo bundi The Ben aragaruka Melody ajya muri Amerika. Melody akigenda bukeye tuza ku mwanya wa 3. Noneho ndibaza uwafata isakari na Rusine akabaha visa umwanya wa mbere twahita turyama ho tayari. Murakoze cyane nitwe Isakari.